Yes, ni The Quick Times News nk'ubusanzwe nta kindi usabwa uretse kurebaho hasi handitse subscribe ugakandaho maze tugakomeza kubana gatanu kuri gatanu mu makuru nk'aya ngaya. Ni kuri iki gicamunsi rero cyo kuri uyu wa gatatu tariki ya 18 Ukuboza mwaka wa 2024 kuri station ya polisi i Remera, aho polisi y'igihugu yerekanye abantu 16 bakekwaho kuba inyuma y'ubujura bw'inka bumaze iminsi buyogoza abaturage bo mu turere twa Rulindo, Gasabo, Gakenke, Gicumbi ndetse na Nyarugenge. Ni igikorwa rero cyo kwerekana ndetse igikorwa cyo kwereka itangazamakuru abagizi ba nabi cyabaye kuri uyu wa gatatu tariki ya 18 Ukuboza 2024 kuri station ya polisi i Remera. Umuvugizi rero wa polisi y'igihugu ASP Rutikanga Boniface wari uyoboye iki gikorwa yavuze ko abajura batangiye gukurikiranwa muri Nzeri uyu mwaka wa 2024 ni muri 16 berekanywe, harimo uwitwa Wizeyimana Jeanne uzwi nka Sekompa wari uhagarariye ari nawe wateguraga ibikorwa byose. Uyu mugabo rero yabagaga izi nka, aho yaramaze kugeza mu inka 100 yabaze yibye muri Gasabo, Gakenke ndetse n'ahandi. Yakoranaga n'abamurangiraga ingo zoro y'inka bazwi ku izina ry'abatenezi cyangwa se abasheretsi. Nyuma rero yo kurangirwa yajyaga kwiba inka mu ijoro aherekejwe n'abasore bato yakuye Nyabugogo basanzwe bikorera imizigo. Iyo bibye bayijyanaga mu ishyamba akayibaga ayiziritse ku giti, aho yakuragaho inyama ashoboye, ikindi gice akagisiga mu ishyamba. Nyuma rero yashyiraga izo nyama mu mufuka wa musore akazikorera akazigeza ku muhanda, aho yasangaga umumotari bakorana akazishyira undi ucuruza inyama cyangwa se muri busheri, nawe rero akazigemura muri resitora n'utubare dutandukanye. Uyu mugabo rero yafashwe nyuma yaho uwamutwazaga inyama yabaga amaze kubaga witwa Iradukunda. Igitondo kimwe yahuraga n'abaturage yuzuye amaraso ndetse ahumura inyama, bamubajije aho avuye arya iminwa, bityo bahamagara inzego z'umutekano. Si ubwa mbere rero Sekompa ahaniwe ubujura kuko yigeze kugororerwa Iwawa aho yamaze umwaka ndetse yanafunzwe imyaka 2 mu igororero rya Mageragere. Umuvugizi rero wa polisi y'igihugu ASP Rutikanga Boniface yatangaje ko atari aba 16 gusa bari muri ubu bugizi bwa nabi kuko hari n'undi ruharwa ukomeje gushakishwa witwa Uwitonze Jean Paul, nawe wiba inka akazibagira munsi y'urugo rwe mu ntoki. ASP Rutikanga yaburiye kandi abagikomeje ubugizi bwa nabi by'umwihariko mu ntara y'Amajyepfo ndetse n'ahandi mu gihugu hose. Yanasabye rero kandi ko abaturage kugura inyama zujuje ubuziranenge ndetse no gutinyuka bagatanga amakuru, yewe n'abayobozi b'inzego z'ibanze bakaba inyangamugayo kugira ngo ubu bujura bucike mu gihugu burundu. Ingingo rero ya 224 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ivuga ko uhanwe n'icyaha cyo gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa se kujyanamo ahanishwa igifungo kuva ku myaka 7 ariko kitarenze imyaka 10. Naho ingingo y'166 y'iri tegeko yo ivuga ko uhanwe n'icyaha cy'ubujura we ahanishwa igifungo kuva ku mwaka 1 ariko kitarenze imyaka 2 n'ihazabu y'amafaranga y'amanyarwanda kuva kuri miliyoni 1 ariko atarenze miliyoni 2, arimo n'inyungu rusange mu gihe cy'amezi atandukanye 6 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano. Ni mu gihe rero ingingo y'190 y'iri tegeko ivuga ko uhanwe n'icyaha cyo gufata nabi amatungo yororerwa mu rugo, kuyakomeretsa cyangwa kuyica ahanishwa igifungo kitari munsi y'amezi 6
ariko kitarenze umwaka umwe n'ihazabu y'ibihumbi 300 by'amafaranga y'u Rwanda ariko atarenze ibihumbi 500 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano. Ni mu mafoto rero turi buze kugenda tubagezaho y'aba bagizi ba nabi polisi y'igihugu yerekanye ari bo 16 bakekwaho ukwiba kwizi nka z'abaturage. Ni The Quick Times News rero mbere yuko mbasigiraho iki kiganiro itangazamakuru ryagiranye na ASP Rutikanga Boniface aho yakomeje asaba abaturage gutanga amakuru ndetse no kugura inyama zujuje ubuziranenge kugira ngo ubu bujura bucike mu gihugu burundu. Nta kindi usabwa rero uretse kureba aho hasi handitse subscribe ugakandaho cyangwa se s'abone maze tukaya tubana 5 kuri 5 muri aya makuru. Ni The Quick Times News. Uyu munsi ndagira ngo mbagezeho bamwe mu bantu nibura tuzi ko bagiye bagira uruhare rukomeye muri ibikorwa bigayitse bisubiza imibereho y'abanyarwanda, imibereho myiza y'abanyarwanda inyuma, bibangamira ubuzima bw'abanyarwanda, bibangamira gahunda z'igihugu zo guteza imbere abanyarwanda. Itungo iryo ari ryose urifite riguha ifumbire, riguha amafaranga, rizamura imibereho y'umuntu. Umuntu ruza akihisha ijoro akaryiba akaritwara, mu by'ukuri ntabwo tumufata nk'umuntu wibye ikaramu, ntabwo dufata nk'umuntu wibye telefone, ntabwo tumufata nk'umuntu wibye televiziyo y'imodoka, nubwo byose ari ibyaha. Icyaha kiba ari Kigali. Hari umwe muri abangaba twabagaragarije witwa Uwizeyimana Eugene alias Sekoma. Uyu muri iki gihe nababwiye gura mu kwa 9 kugeza ejo bundi afashwe, yaramaze kubaga inka zirenze 100. Yivuze ngo arazibaga, ubwo turaza kubabwira n'uburyo azibona ati zimugeraho ziti. Ntugire ngo ni ugenda wenye, abafite abandi bankakorana nabo. Ibyo yabikoreye mu karere ka Rulindo, Gicumbi, Gasabo, Gakenke. Kandi uyu nguyu yigeze no kugorerwa mu kigo ngororamuco cya Iwawa umwaka umwe, ndetse yigeze no gufatwa arakatirwa n'ubutabera afungwa imyaka 2 muri gereza ya Nyarugenge. Arasohoka azize ibyo byaha by'ubujura bw'inka. Agarutse arakomeza, ariko akorana n'abandi abantu bitwa reka shakishira izina, abatenesi ni nk'abaranga, ni nk'abantu bagenda bamwereka urugo ku rundi, bati hano bamuha amakuru kwa kanaka hari inka hateye gutya haroroshye, mbese bakamuha amakuru yose. Abo ngabo mwabonye ni 9. Hari undi wiyongereyemo waturutse Gicumbi, ariko abenshi nabaturuka, umwe aturuka mu murenge wa Ruri, ariko abenshi baturuka muri Jari mu karere ka Gasabo, undi ni wa Gicumbi. Ubwo bivuze ko 7 baturuka muri Jari, umwe no mu murenge wa Ruri ni muri Gakenke, undi aturuka mu karere ka Gicumbi. Uti rero Sekoma bikora gute? Mwabonye umwana urimo mutoya, nita ko ari muto ugeranyije n'abandi, witwa ndonda barebera Iradukunda Mugisha. Ubundi kundanga muntu ye ni Iradukunda, nta rindi zina ririho. Ubundi we yise Mugisha, ni impamvu izina rye Mugisha narishyize mu rudukubo. Uyu mwana yari umwana wikorera imizigo hariya Nyabugogo. Sekoma araza aramurembuza ati ngwino ngiye kuguha akazi. Ati mfite akazi mu murenge wa Jari. Umwana aramutwara, noneho byagiye ku mugoroba bakajyana ahantu ku rugo ruri mu inka hahandi abatenezi bamurangiye. Inka bakayirekura bakayishorera, akayitwara mu gasozi, akayihambira ku giti, akayibaga. Wa mwana akazi ke ni ukumufasha, ariko no kumurebera ko nimba hari abantu bari buze. Yarangiza kuzibaga, uburyo yazibagaga we kugira ngo umwana abashe kuzikorera, inyama zikokora ku magufwa, imbava akazikata uko zakabaye, umutwe n'igikanka kigasigara, umwana akazikorera, akagizigeza ku muhanda,
aho yasangaga wa mumotari umumotari amazina ndaza kuyabaha, umumotari nawe akazishyikiriza wa mugabo uzicuruza kugira ngo abashe kuzikorera, kugira ngo abashe no kujya kuri moto. Urumva ko hari igice kinini cy'inka cyabaga cyasigaye kuko yakuragaho ibimworoheye akabigemura. Uyu mwana rero yaje gufatwa gute? Ari we wadufashije muri byinshi. Igitondo kimwe hari itariki ngira ngo 8 z'ukwa 10 z'uku kwezi, uyu mwana mu gitondo mu murenge wa Jari ahura n'abaturage afite amaraso ku myenda, anuka inyama. Baramufata baramaze tuvuyehe, arya indimi, ari indimi niko guhamagara inzego z'umutekano. Duhamagaye inzego z'umutekano kuko mu by'ukuri twe tumaze iminsi dukora n'izindi nzego kugira ngo tubone amakuru ahagije, nuko twatangiye kwinjira muri uruherekane rw'aba bantu. Ariko Sekoma wakoranye n'umwana ntiyarangirije, hari undi mwana utaje ahangaha uyu munsi rero tumuretse kumuvuga, nawe yamusanze Nyabugogo. Bivuze ko mu by'ukuri bwari ubwo buryo bwe, yari yo style yo kujya Nyabugogo gashaka abana bikorera ibintu akabatwara. Asanga undi mwana ntari buvuga amazina uyu munsi, ati ngwino ngiye kuguha akazi. Umwana amuga ati ndashonje, aramutwara amushyira muri restaurant, ararya amaze guhaga, umaze kugoroba barazamuka. Aho umwana igipfuka kirimo ibintu bihambiriye umwana atazi, barazamuka bageze mu misozi ya Nduba. Bumaze kwira, Sekoma abwira umwana ati mpereza icyo gipfunyika, akuramo inkota yishyira mu isogisi arenzaho ipantaro. Umwana ahita amubaza ati ariko tugiye gukora iki? Urumva umwana ahita agira ubwoba, aramureba ati tugiye kwiba inka. Umwana nta kundi yari kugira, barakomeje bagera ku rugo ruri mu inka. Aramubwira ati hagarara hundebere. Sekoma yinjira mu rugo rw'inka, yinjiye mu mwana ariruka. Sekoma abonye ko umwana yirutse aramukurikira, amukurikiye umwana ahura n'abanyerondo abikubitamo. Sekoma abonye abanyerondo nawe arahindukira arongera ariruka. Bivuze ko uburyo bwe cyangwa modus operandi ye, yafataga abana batamenyereye akabatwara bakamubera abantu bamufasha muri ibyo bikorwa bye, cyane cyane nk'aba bana babikora imizigo za Nyabugogo bataza amakuru. Uwo mwana n'ubu yarahamutse ntwaye kumuzana aha kuko yisanze mu bintu atarazi atamenyereye. Muri ibikorwa rero Sekoma ari we Wizeyimana Eugene ni nk'umuyobozi mukuru, niwe icyo yakoze yafasha abantu bamwe abatenezi abaha akazi, bakamurangira bakamutingira urutoki urugo ruri mu inka, we akaza kugenda yitwaje ba bana bafite, bakayishorera bakayitwara ahantu yateguye, akayibaga, yamara kuyibaga igikanka akagisigaho, wa mwana akikora inyama akazigeza ahantu ku muhanda moto ihagaze. Wa mumotari akazitwara akazana akazigeza ku Muhima hari kabusheri kuri ya mugabo twaberetse, ndaza kubaha amazina ye. None wa mugabo we agatangira akazi ko kuzigeza mu maresitora, mu tubari, mu hoteli, mu maduka y'inyama. Ubu kuvuga ko angaha twese dushaka twarisanze turye bene izo nyama, habyo tuzi. Nuko yakoraga. Nimba mwarumvise ahantu hose muri za Rutunga, muri za Bugesera, umugabo ntaho atazi, afite amakuru menshi. Ubwo ngubwo harahaza yasobanurira, ariko afite amakuru menshi n'uburyo babikoraga ku buryo bazibagana ubugome bukomeye cyane. Turaza kubereka amafoto, turaza ko yabaha bimwe mu bisigazwa by'izo nka bagiye babaga. Icyo ni igice kimwe cya Sekoma, kirimo abatenezi, kirimo abana bamufasha twaberetse umwe muri bo, kirimo umumotari wazimu kukurumva bazibagiraga mu Kigunda, bagombaga kuzikorera akazigeza ahantu moto ishobora guhagarara, moto nayo ikazikorera ikazigeza ku mugabo uzicuruza. Uriya mwana w'umumotari, uriya musore w'umumotari yiyemera ko nibura inshuro yibuka ari 15
ariko zirarenga, yikoreye inyama bavuye kubaga bakuye muri iyo misozi ya Nduba, za Rulindo na Jari. Ndetse n'uyu nguyu uzicuruza nawe yemera ko birenze izo nshuro yakira inyama z'inka zivuye kuri uriya mugabo, nubwo we avuga ati sinenze ko ariho zituruka, njye nahamagarwa mu kazi gusa. Ariko ibyo ngibyo nabyo bifite uko bizasobanura. Munyemereye twasimbuka nkajya ku kindi gice, ubwo ndaza kubaha umwanya tumugire ibibazo dusobanure. Ikindi gice ni igice cy'undi mugabo tutarafata. Ndagenda ntinda kuri abagaragara nk'aho ari bo bayobozi bakuru ba ring leaders, babandi babikomeye. Uyu ngu turacyamushakisha ariko aracyari mu gihugu, no witwa Uwitonze Jean Paul. Ntabwo ari hano, we turacyamushakisha. Uwitonze Jean Paul ni umucuruzi w'inyama ubikorera mu murenge wa Nduba, kagari ka Shango. Ariko ubucuruzi bwe bw'inyama ni ubucuruzi butemewe. We afite n'ibagiro munsi y'urugo rwe mu rutoki, munsi aho azibagira afite arahari. Mu bamubagira ni uwitwa Muhirwa, muri aba basore naberetse ahanga muri abandi batatu ba mbere. Muhirwa si bo bwa mbere tumufasha, twigeze kumufata ku byaha nk'ibyo, arasara, sinzi nimba yarisazije nimba ari ibisazi, ajya kuvurwa nyuma turamurekura, ariko ngiye kubyisangamo. Umusore wari urangaho wambaye agapira. Muhirwa niwe wabagaga inka Jean Paul yazanye, Uwitonze. Ariko Jean Paul agafatanya n'abitwa Rugenza na Ruberanzira. Rugenza, Ruberanzira na Muhirwa bacuze umugambi bashaka uwitwa Ntawangundi kugira ngo ajye gushaka urumogi tugura 10, batege umuntu bibaza ko yabatangiye amakuru, nawe afatwe afungwe nkuko nabo bashakishwaga. Ibyo babikoze tutarabafata. Birimo no mu byashimangiye impamvu tubafata. Nubwo twabakurikiranaga ariko byashimangiye impamvu kuki bumva ko bagomba gukora ibyo byose, nabyo bazabibazwa. Urwo mugi rwarafashwe, barutwara bashyira mu modoka iparitse ishaje itanagenda imbere y'inzu y'uwo muntu ufatanya n'inzego udufasha, bashaka ko urwo rumogi bari buhamagare polisi ikaza yarufata nawe tukamufata. Ariko mu by'ukuri polisi yarahamagawe iraza, ariko uwabahamagaye ntiyabona aho ruri, kandi yahamagaye polisi aziko rurimo ararubura, ahamagara undi ararubura, none bahamagara wa gatatu ariko mwabari zimwe sinababwiye ko ruri hano. Dutangira kugira ikibazo, turavuga atariko aha hantu harimo agati. Dukurikiranye dusanga n'umukino bari bakinnye. Ibyo nabyo umwe muri barabyisobanurira neza, nubwo bamwe babihakana, ariko hari umugambi mugari wo kugira ngo abantu bose bariho bashaka kubafatisha bashake uburyo babeshya. Ariko ubwo nanone byabanjijwe n'ibindi bikorwa byinshi byo kubarega ibirego mu nzego z'ibanze, kubatwara mu karere, bageze naho biyambaza itangazamakuru. Hari kimwe mu gitangazamakuru cyakoze inkuru gitabaza, kandi mu by'ukuri babigizemo uruhare. Hari andi makuru ntari buvuga aha ngaha, ariko mu by'ukuri ntabwo umunyamakuru yabyitwayemo kinyamwuga, kuko iyo duhabwa n'amahirwe yo kugira icyo tubivugaho, wenda inkuru yari kuba ukundi cyangwa yari kuba iri balanced, ariko ntitwahawe ayo mahirwe. Wenda mbonaho no kugira ngo muri abanyamakuru, muri abafatanyabikorwa, ntawe twima amakuru iyo duhamagaye, iyo ntahari mu mujyi wa Kigali warasaba hari, sinibaza impamvu umuntu mu by'ukuri yakaba yakora inkuru akayitambutsa atatubajije ngo yumve icyo tubivugaho. Nkeka ko ari no kuba nziza kurushaho, icyo kigereranyo cyari kuba cyiza kurushaho.
ubwo rero abo muri icyo gikorwa cy'uwo mugambi twafashemo Rugenza Ruberanzira nta wanga undi uwitwa Ngendahayo Venusti. Ngendahayo Venusti ni umupangayi mu mazu y'abo bantu bagiye badufasha kumenya amakuru. We yabijemo waje azanyura umugera muhamagara amubaza ati ariko se ari we Muhirwa, ati iriya modoka ya boss wawe irafunguka? Ati irafungukira aho niyo abana bayikinamo ko nta naho ijya. Ati hari ibintu ushaka kwishyiramo. Ati se ni ibiki? Ati ntacyo ndaza kukuzanira umfashe ubinshiriremo. Munda se kutabishyira mati we nuko wowe imodoka urayimenyereye uze kubinshyirira ahantu, ari nayo mpamvu uwaduhamagaye aje kubitwereka atabibonye, kuko umugambi wo kubishyiramo ntiwamu akazi yagahaye undi agashyira mu nguni atari yamubwiye. Ni naho haje iyo confusion yo kubibura. Noneho biba ngombwa ko hamagara Venusi ngwino ari kutwereka aho wabishyize. Undi abate ko se ko waduhamagaye wavuze ko wamwiboneye, kuki noneho uzanye Venusi umubaza aho yabishyize? Baza ese Venusi no wabishyize aho wabishyizemo? Ese wabishyize ati ibintu Muhirwa yabimbwiye. Ntabwo ari kanaka wabishyizemo. Atoya sinzi nimba muhumva aho ngaho. Ntabwo ari nyimodoka washyizemo. Atoya ntabwo ari bampamagaye ngo mbishyire muri envelope irimo tuburu 10 tw'urumogi. Ariko hagati aho mbere amasaha make y'icyo gikorwa witwa Muhirwa yageraga muri Katsati, hari umuntu uri bugende uyu munsi. Hari umuntu uyu munsi polisi iri butware tu. Ibyo byose rero cyambere kwiba inka bakazibaga zikabagirwa hatemewe, cyo ni kimwe. Icya kabiri noneho no kubangamira abantu bose bababangamiye mu kazi kabo, bakumva ko bagomba kubafungisha bakabagirira nabi kugira ngo bakomeze bagire umudendezo wo gukora ibyaha, kugira ngo bakomeze bagire ubuga rugari rwo gukora ibyaha. Turacyakurikirana n'undi wese n'abayobozi babigizemo uruhare tuzabafata, kuko ntabwo ako kagara ari kanini ku buryo abayobozi b'inzego zibanze bataba babizi. Ntabwo gari kabari kanini cyane ku buryo ari ibintu byakabimenyekana ubu, kandi mu by'ukuri ari amakuru yagiye aca hirya no hino, abaturage bataka ntihagire uvuga. Noneho n'uvuze bakumva ko bamugirira nabi. Muri make nicyo nabahamagariye ngira ngo mbahe mu nshamake ibyo tumaze iminsi dukurikirana cyane aba bantu biba inka z'abaturage mu birabo byabo. Ubu mvuze utwo duce, ariko hari izindi operasiyo zikomeza mu karere k'amajyepfo, hari izo operasiyo zikomeza mu karere k'iburasirazuba. Uko tuzajya twegeranya ibimenyetso neza niko tuzatubahamagara, kuko ubu ngubu twahisemo gufata no kugira ngo tubereke ko ibyo tuvuga ntabwo ari amagambo gusa, kandi mu by'ukuri urabona ko n'amarira y'abaturage aba afite ishingiro.